Шалом, шалом, мурахувене дата, мудукурикие, абари кумигавани танду каньяиси, травасохоже мызи наргяйесу маме вачу, тунашима ко имани киваринзе, мухагазе мубуринзе бугайю, табго ани имбарага зачу, кумгани сиябузе мусикубгу имбарага, ахубго ни кугумока у иман, ни утума тубьюки, ивузенго мубьюке мурабьюка. Я чечека твашира, ареко и тувешаго. Мури виеншим, яко тугани рижамбор гимана, то санга мури есая миронгуине, духерее, курима кумнявири на ченд, миронгуине, курима кумнявири на ченда, харавуганго, нио ихинеге, аварамбиуе, канди утишовое, утишовоже, Имунгерамо имбарага. Авасоре мигенда вазачогора барухе. Навасоре вазагваргос. Арико аватегереза уитека. Вазасуризгому инеге. Инегенша. Вазатумбагираму кирере. Багуру киша мавангиги сига. Вазирукаве кунаниргва. Вазагенда ве гучогора. Халилуя, халилуя. Ага. И что ты шаку ганира, нике курую моси, инда шаку туфугана. Госсувизгому имбарага, кугосувизгому имбарага. Харигие умунхагира ханда кумвара рушея, кумвара наниуе. Ариконди букако, нигие есуя жемниси я санзе, авануво севаруш, куконую моси варуш. Тагисия вайхаван, ну вот таруши, ну юмус, аваре, мне боссе варуш. Дискуру я амбереюсь, я козаге зеравузенго, мне се аваруше наваре мерю. Музе мунсанге даварухура, наханди тквару кира, наунди ватурухура, атари Иисусе нине. Не убаша куткунгерим барага, аванна ниуе, акавашовоза, авачитинтеге, акавасувиза мун барага. Ничего гитума умандити авузенго, авасоре вимигенда вазачогора, барухи, навасоре вазиру, вазагуава, ргос, вазагуава наниру. Арика вугижамбори комей, арико аватегереза уитека, вазасувизгуамо имбарага, гусувизгуамо имбарага. Эса нинде удусувизамо имбарага, нинду фитувушобози бгадусувизамо имбарага. Njewe naragenzu Yesu mnye nibyandile nsanga na uriho mwisi nu. Yasubiza mwabandi imbaraga na uhari. Kuko na wakene ya wamu subiza mwimbaraga. Ikiremwa mundu chose kila rushe kila naniwe. Nicho gituma yavuzengo na wasore mimigenda. Wazaru hawa nanirukwe. Ariko warugura wango niyo yo njine. Ihi ndege avarambiwe. Aha, kandi utishoboje, utishoboye ikamwongeramo imbaraga. Nta wundi wakongeramo abandi imbaraga atari Yesu wenyine Kristo. Nicyo gituma bidusaba kuba ari we wenyine twahanga amaso, ari we wenyine twakwizera, ari we wenyine twareba. Kubera ko afite imbaraga kubiriho n'ibizaza. Afite imbaraga none azifite ejo ibihe byose Kristo azaba afite imbaraga. Ese imbaraga tuzimarwa n'iki? Ducika intege bigenze gute? Benshi bacika intege imbaraga zikabashirana bitewe n'uko bahuye n'ibihe bikomeye. Nicyo gituma Paulo yanditse ngo mu minsi ya nyuma hazabaho ibihe birusha. Yaani ya wanyeko biza habari bituma wagabo baruha, abagore bakaruha, abana bakaruha. Kurikira na kurino nubirebe, urimugusanga abana bararushe, abadamu bararushe, nabari mungo bararushe. Abatazirimo barushe kurusha, abazirimo. Abari mungo baziririramo, abatazirimo nao bakarira ngo bazijemo. Abazirimo bararira ngo bazisokemo, abari hanze yazo bakarira ngo bazijemo. Abari mu kazi barakaririramo kubera ibibazo bahurirayo. Abatakarimo bararira ngo bakajyemo, abariyo bararira ngo
ngo yabone uyajya akakavamo ni ku isi yubatse ntiyigira umushobora ntiyigira imbere n'inyuma dore kiza gitanga ihumure gusa kigatanga n'imbaraga bigatuma umuntu aba stable nuko umuntu ahagarara neza muri Yesu guhagarara neza apana kwegamira Yesu kuba indani muri Yesu niyo honyine Yesaya yaravuze ngo yarabya nako muri Zaburi ngire ngo ni Dawudi yaravuze ngo siko bizaba muba gutegereza Uwiteka nta uzakorwa n'isoni ngo ariko abava mu isezerano ari nta mpamvu nibo bazakorwa n'isoni siko bizaba muba gutegereza mubategereza Uwiteka nta uzakorwa n'isoni niko bimeze ubu twinjiye mu gihe muri fase yaho umuntu wese agomba kwambara imbaraga nsha kwambara imbaraga nsha kwambara imbaraga nsha kuyihe mpamvu iyo ureba neza abantu bameze gute muri iki gihe kuri none hari iciciro cya mbere cy'abantu b'abantu iciciro kinini cy'abatuye isi bararyamye bari mu bitotsi bisanzwe cyangwa se n'ibitotsi by'urupfu bibaho byo kutame bari mu mwijima w'icuraburindi bari mu mwijima mu icuraburindi nico gituma nabwira abaryamye Paulo yarabyanditse gatanu mu Efeso 14 gutyo yaravuze ngo yewe usinziriyemwe yemwe mwabasinziriyemwe nimukanguke mubyuke Kristo abone uko bamurikira mbanje kubwira abaryamye ngo nimukanguke mubyuke ariko si cyo gusa bibiriye irabwira n'ababyutse bicaye ikababwira ngo nimuhaguruke nimuhaguruke ngira ni Isaya 60 avuga ngo byuka naho haravuga ngo nimubyuke kugira ngo murabagirane ntimushaka kurabagiranamo muryamye ni ukubyuka umuntu wese imanira musako kubyuka kubyuka ugire gute uhagu ubyu ababyutse benshi baricara ariko nanone ijambo ry'Imana yabwira bicaye ngo nabicaye nibahaguruke kuko ndushobora kuzatera imbere ndushaka kugenda haba gutera imbere mu bisanzwe bigusaba guhaguruka haba gutera imbere mu by'umwuka biragusaba guhaguruka ariko bibiliya ntitwemerera guhaguruka ngo duhagarare hari iciciro cy'abaryamye Imana iravuga ngo Imana iri kubabwira ngo nibabyuke hari iciciro cya kabiri cy'abicaye Imana irabwira abicaye babyutse ngo nibahaguruke abahagurutse n'abiciciro cya gatatu Imana irabwira ngo nimwiruke si gihe cyo guhagarara Paulo rero byanditse nanone aravuga ngo turasiganwa ngira ngo ni mu Bafilipi turasiganwa turatanguranwa turamaranira kugera aho dutanguranwa ntibivuga ngo nimbuhagaze ngo ugumuhagaze kuko biri yavuga ngo uhagaze yirinda tagu kugira ngo nimba udashaka kugwa wikomeza guhagara biragusaba kwiruka turasiganwa ndamaranira kugera aho dutanguranwa turi muri kurusi dusiganwa gufata icyo Kristo yadufatiye si ngombwa ngo ngugume wicaye nguhagarare nuhagarara ngugumuhagaze ya turiruka iciciro cakangahe ndibaza cya mbere cy'abaryamye Imana irababwira kubyuka ababyutse irababwira guhaguruka abahagurutse irababwira kwiruka hanyuma Yesaya yavuga ijambo rikomeye arabanga ngo nimbuhaye usigwa n'abiruka n'amaguru ngo nugera ku banyamafarasi uzabigenza gute mbabwize ukuri bana b'Imana tugeze mu gihe kitari cyo kugenda n'amaguru igihe cy'amaguru cyararangiye igihe cyo kwikwega n'amaguru kuruse amaguru yararangiye Isaya yarabihanuye yaravuga ngo nimba muri gusiganwa n'abamaguru bakabasiga ni ko mugiye guhura n'abamafarasi muzabigenza gute ubu tugeze muri faze yuko abantu bageze mu cicira abanyembaraga intwari zo mu mwuka bageze ku rwego rw'amafarasi kugendera ku mafarasi ifarasi bige iyo uyiriho bigenda gute Bibiliya bivuga mu gitabo cya Yobu umugabo wageze ahantu aravuga ngo ahamaguru harananiwe aho guhagarara birananiye kuko numva ngeze ahantu hakomeye aho kwiruka n'amaguru gusiganwa n'amaguru ntibigishobotse iyo baravuga ngo ngeze ku rwego rwo guhagarara kugendera ku ifarasi kwiruka ku ifarasi aravuga ngo iyo ndi kuri iyo farasi izi mpimbaraga zo kunyura mu bikombe by'amakuba nkabinyuramo neza ndakubwiza ukuri ibibazo tugezemo imperuka duhagazemo
ubu antikristo turi guhangana nabwo ibyorezo by'imperuka byavuzwe na Yesu yavuze kuri wa musozi asezera abigishwa be arababwira ngo muzumva impuha z'intambara ibyorezo by'ibirwara imishitsi hirya no hino ntaco Yesu yavuze uwo munsi kuri uriya musozi na kimwe kitaraba ikintu ca mbere yari yaherewe yari yavuze ngira ngo yari yavuze gusenyuka ku rusengero ko ntabuye rizasigara rigeretse kuri ndi icyo caba cyakubise Kristo akiva ku isi yavuye ku isi ngira ngo myaka 33 cyangwa 4 hagati y'itatu kugera wenda kuri n'itandatu kuko amwe bavuga ko ashaka kuba yaravutse muri rimwe cyangwa mu myaka itatu aha nukuvuga ngo hera mu myaka 36 uzamuke muri 70 kimwe yavuze mu byo yahanuye cyaravuze urusengero rwarasenyutse reka mbireke tuzabigarukaho ibyo ngibyo aha rero turebe igihe tugezemo duhagazemo imperuka turimo ukuntu bihagaze byukuri hageze ko twese twuri ifarasi yayo iyi farasi niya indi yahagazeho ageze mu byago bikomeye kubera umugore watarayiriho yamubwiye ngo batuke imana ariko Yobu wari uhagaze ku ifarasi yaravuze ngo wa mugore ubaye nk'umwe mu bapfafa twabonera ibyiza mu maboko y'Imana tukayishima twabona ibibi tukayituka erege tugaburira none ibiryoshe eje katugaburira ibishariri ariko iyo biduhaye byose turayishima Yobu yarahagaze arabanga izina ry'Imana rihagwe icubahiro niyo yabimpaye nibisubiranye kubera iki yarahagaze ku ifarasi hari ibintu yavuze bikomeye byanteye ubwoba yaravuze ngo iyi farasi ya Yobu iyi igeze mu gikombe c'intambara c'ibibazo c'ibyago c'ibyorezo nka za coronavirus zadutse ngo iyo yageraga mu gikombe bene icyo ngico ngo yuriraga ifarasi ye ngo ikamwirukanse ngo kandi ikamufasha kwiruka satira ibigeragezo ngo yagendaga yiruka yivuga idacecetse ivuga ngo utyo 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 abwira ibigeragezo ngo nimuze vuba mbanyure muhakiri kare kuko ndi ku ifarasi ntimuhansinda ahubwo ndabakuraho ubuhamya igikombe sinkigwamo ahubwo ndagikuramo ubuhamya kubera iki ndi ku ifarasi ifarasi zayishimira ibibazo yabibona ngo ikaroha yasa mivuga ngo utyo nibize vuba mbinyure muhakiri kare udafite ifarasi utari ku ifarasi muri ibi bihe iki gikombe ntazakirenga zakigwamo nutakigwamo mu mubiri uzakigwamo mu mwuka intumbi zihaye zigwa ku misozi z'abanyamwuka bapfa mu mwuka zirarutize zipfa mu buryo bw'umubiri coronavirus bavuga ngo yarwaye abantu bangana gutya hapfuye bangana gutya ariko uwo mubari uri hasi paraporo y'umubari w'abari gupfa mu buryo bw'umwuka kandi njyaho gupfa mu mwuka na finchuro 10 mu mubiri kuko mba nzi ngo mu mubiri ni transit nyuramo gusa gato njya mu bugingo kandi ejo bundi umubiri wanjye ukazazuka ukimana na Kristo ariko gupfa mu mwuka ni ugupfa kabiri nico gituma babisobanura abateologi akavuga ngo uvuka kabira apfa rimwe ariko uvuka rimwe apfa kabiri ibyo ugomba kuba ubizi nimba utarabyawe ubwa kabiri utegereza impfu zibiri ugomba gupfa kabiri ariko nimba waravutse kabiri uzapfa rimwe naryo ni transit guhindurwa gusa ko kwinjira mu bwiza buruta ubwo wari usanzwe urimo niko bimeze nimba utarabyawe ubwa kabiri utegereza impfu zibiri ariko nimba waravutse kabiri nta rupfu ruhari abantu babyita ko banapfa ariko Yesu abyita ko ari ugusinzira arasinzira akimurirwa handi hantu reka mbwire n'abari ku mafarasi ko tudasabwa kuguma ku mafarasi oya tugeze mu ciciro ca nyuma cyakangaye ngira ngo ca gatandatu cyangwa ca karindwi cuko tugomba n'abari ku mafarasi bagiye kuyavaho unyumve neza tugiye kwinjira muri fase yo kuva ku mafarasi tukagendera he no ngo tukaguruka nk'ibisiga tugahabwa amababa yo kuguruka nk'ibisiga igisiga ni inyoni igendera hejuru kurusha izindi niyo umuyaga wabaye mwinshi zibumba amababa yayo ikayabumba yarangiza igasatira umuyaga iwurebamo ikawerekeza mu munwa wayo kugira ngo umuyaga udatuma itakaza equilibre aha ni ukuvuga ngo tugiye kuja ku ciciro cya nyuma ni ukuvuga ngo
imbaraga ziduhesha gutegereza kugaruka kwa Yesu si imbaraga zo gusiganwa ku maguru si n'imbaraga zo kugendera ku ifarasi imbaraga zo ku ifarasi nizo kudufasha guhangara ibigeragezo no kubitsinda ariko imbaraga zo kudufasha gusatira ubwami bw'Imana no gusatira kugaruka kwa Kristo ni imbaraga z'ingukuma guhabwa amababa nk'ayikizu ingukuma tukaguruka tugasatira ibirere tukabasha guhangara ibirere tukabinyuramo bitatunaniye tukabisiga ingukuma ni inyoni isiga izindi zose ni ukuvuga ngo abagiye kwambara imbaraga zanyu ari vaivo yanyu imbaraga zanyu n'abazabasha kuguruka nk'igisiga kwambara amababa bakarenga kugendera ku ifarasi bakagera ku rwego rwo gusatira ibirere bari mu mababa y'ingukuma izi ni zo mbaraga zanyuma aho Kristo azaza gutora umugeni ugeze kuri iyo level ubu nyine biragaragara ko abanyamwuka bo hejuru bageze ku ifarasi ariko abandi baracyasiganwa ku maguru ndakubaza wowe ngurikira ugeze he urasinziriye byuka warabyutse haguruka warahagurutse siganwa iruka ku maguru uri ku maguru irenga ya maguru uri ifarasi uri ku ifarasi tugiye kwinjira mu birere byo kuguruka nk'inkukuma niho yavuze ngo ariko abategereza uwiteka bazasubizwamo intege nsha cyangwa imbaraga nsha bazatumbagira mu kirere bagurukisha amababa nk'ibisiga baziruka be kunanirwa abo ndi bazaba bakinanirwa abona bari kuri level ya nyuma babandi batagwa isi yakena ntibasubira inyuma isi yatunga ntibasubira inyuma ibyorezo byaza ntibasubira inyuma anti imperuka yaza ntibasubira inyuma aba ni abantu bageze mu mbaraga zikomeye isengesho ryanje ni irihe niri ryuko umuntu wese ahageze abwira Imana ngo Mana mpimbaraga za nyuma mpimbaraga za nyuma hari igihe imbaraga tuzitakaza ryari iyo twahuye n'ibihe bikomeye turazitakaza na Yesu ubwe ari umwana w'Imana ndabona muri Luka ngire ngo nka 22 kuri murongo wa 43 hari aho Yesu yageze ahura n'ibyago n'ibigeragezo biramurenga agera ubwo aja kwinginga Imana igituma imbaraga zikuzaho niki nukuba muri prayer nukuba mu masengesho wirye ibiryo biruta ijambo ry'Imana wibitseho iki ni gihe cyo kwibika ibyanditswe byera Yesu yatungwaga n'ijambo rya data rya se yarangiza agatungwa no gusenga nguwo yiberaga ku musozi aje gutakira Imana ye ngo ayisenge buri kagoroba yagoroberezaga mu bwiza muri presence y'Imana mu masengesho abonye kwimbaraga zimushizemo Kristo yarazamutse ku musozi ajya kwinginga Imana ararayo ijoro ryose ariko ngo agisenga yumva imbaraga zamushiranye zirashize marayika musanga mwirangoho yasengeraga mu musozi araza ngo amwongere imbaraga ndagusabira iki mana yanjye marayika w'Uwiteka muri ibi bihe agusanga harakongera imbaraga ngo amwongere imbaraga imbaraga zigishira zimaze kumushira mu imbaraga zashiranye umuntu azasenga nabi umuntu wese imbaraga zashiranye azasenga nabi Yesu imbaraga igeze ari zimushizeho yasenze gute ari sengesho yasenze ritari ryiza yahise asenga ngo data niba ubishaka iki gikombe kindengane yani yaravuze ngo gucungura abantu binkureho binkize ntabyo ushoboye ariko marayika ngamare kumwongera imbaraga ahindura isengesho asenga neza aravuga ngo ntibibe uko nari nsenze ahubwo bibuka ushaka data kubera iki imbaraga ziraje impamvu igihe imbaraga zamushizeho yabonye igikombe cy'imibabaro ariko igihe imbaraga yazisutsweho yabonye ngo ibyishimo byamushizwe imbere abona imbaraga z'ibyishimo hirya y'umusaraba harya yari yabonye imibabaro bituma asenga nabi abona inyuma y'imibabaro hari ibyishimo birenze biteye ubwoba abona abera baramusingiza ibyaremwe byose biramuramya abona abanyamahanga bakiriye agakiza abona isi yose iravuze ngo Mesiya ngo abone ibyo ariko ibyo yabibonye ari uko marayika amwongeye imbaraga igihe cyose imbaraga zagushiranye ubona nabi ubona urupfu ubona kurimbuka ubona ko ibintu bigucikanye ubona ubukene ubona ko abana batazabaho ubona ko igihugu kigiye muri crise igihe cyose imbaraga zigushiranye ubona nabi ariko ndavuze ngo imbaraga nizikugarukeho mu izina rya Yesu
ubona iby'amaso y'abanyamubiri atabona, bizatuma usenga neza, bizatuma watura neza. Ah, Yesu ati data ntibibuko nari nsenze, nibibuko ushaka. Impamvu abonye ibyishimo by'abera inyuma y'umusaraba bituma ahindura ibyo yari asenze asenga neza. Imbaraga zashiranye Eliya zaramushiranye ngo zimushirane. Umugabo wamanuye umuriro, umugabo wahagaritse imvura, umugabo wishe abagabo 850, imbaraga ngo zimushirane. Ijoro rimwe ahunga umukecuru umwe witwa Yezebeli, amwandikira urwandiko rwo kumutuka. Eliya yita mu ishamba aravuga ngo nono uyu we sinamukira. Yita mu ishamba arahunga, ahunze nde Eliya we? Wewe wahagaritse imvura Eliya we? Wewe wahagaritse wamanuye umuriro Eliya we? Wewe wishe abagabo 850, none kubera imbaraga zigushiranye uhunze umukecuru umwe witaye mu ishamba ngo agere mu ishamba bingene yasenze? Yaravuze mu bami, Mubambi ba mbere 19:5, naho icyo gicu gisome, yaravuze ngo sinduta basogokuruza ubwiza, arasaba ngo yisabira gupfa ngo nyice Uwiteka, simba rutareka mfe. Umuntu wese y'imbaraga zamushiranye yisabira gupfa. Abandi batangira kwiyaturaho gupfa, bakabona ibyago aho kubona ibisubizo. Ariko zicamubayeho akihaye asenga ayo masengesho mabi kubera imbaraga zamushizeho, marayika yaraje aramubwira ngo Eliya byuka urye kandi unywe. Eliya byutse ararya aranywa, amaze kurya no kunywa ngo imbaraga ziragaruka. Zigarutse arabwirwa ngo uracara umugabo wo kwimika abami n'amavuta, ukimika n'abahanuzi bazagusigarira, turi umugabo wo kwicwa n'amakakama y'igiti waryamye munsi. Subira uje kwimika abami n'abahanuzi, nyuma y'ibyo uzabona kugenda, kandi urupfu rwawe uzagenda n'amagari n'amafarasi. Tushaka kwicwa n'amakakama y'igiti ngo upfe nka mayibobo munsi y'igiti? Uri intwari y'Imana, imbaraga zagushiranye Eliya we. Aha, ariko Eliya amaze kurya arahaguruka aragenda aje Horebu ku musozi w'Uwiteka. Ndasenga nk'imbaraga nizi, marayika naza kugaburire, nakugaburire wongere uhanurira abami n'abahanuzi. Samusoni ibyamubayeho, imbaraga ziramushirana kandi zimushirana, amaze kwica abagabo 1000, abicishije akasa ya kindogobe yica abagabo 1000. Ariko ngarangize Samusoni agumwuma, amaze kugumwuma yibuka gutakira Uwiteka aho ngaho unaniriwe, aho uguye umwuma, aho umerewe nabi, ibuka gupfukama utakambira Uwiteka gusa. Samusoni yarapfukamye Lehi aravanga Uwiteka we, wagiriye neza basogokuruza, ngirira neza nanje nyibuka, ngo atakambira Uwiteka. Uwiteka afukura iriba ry'amazi Ilehi, iriba rifukura, Samson arapfukama anywa amazi, imbaraga ziragaruka. Umugabo ari kunkumura afata urugendo asubirayo. Samson abaho akora iyindi mirimo ikomeye, ariko yari amaze kumva ko birangiriye Ilehi, imbaraga zimushizemo. Kandi nyuma yo gukora ibikomeye, si igitangaza ko wakoze ibikomeye, ariko ushobora gusaza kurangiza nabi, cyangwa se imbaraga zishobora kugushirana n'ubwo wari warakoze ibihambaye. Kugira ngo zitagushirana niki, guma kwiriba ry'Irehe, guma kwiriba ry'uwambaje, komeza utakira Imana yawe. Tukave kuri Elayono, Kristo n'ubwo yari umunyembaraga tiyarekaga kurara ku musozi ngo nje gutakira data wa twese. Ibyo niko bimeze. Ibyo bya Samsoni ushaka kubibona mu wacamanza 16:18, ingene yaguye umwuma amaze kwica abantu benshi, ariko akananirwa kurenga agasozi kamwe kubera ko imbaraga ziramushiranye. Ariko mu kanya gato kubera gutakamba no gusenga, imbaraga ziragarutse. Ibi bihe turimo bikomeye, no guterana abantu batari guterana, abakuzamura gutari kubabona, ishake mu imbaraga wenyine. Fukamirehi wenyine, iriba riratoboka ry'imbaraga, Imana iragusura aho uri. Ibihe byiza biragaruka, ufite Bibiliya, ufite umwuka wera, ufite iki? Ufite upfukama inzu yawe, hapfuka musenge. Shaka ibigusubiza mu imbaraga muri iki gihe, ureke gushira imbaraga ngo uzasange watobowe amaso nk'igihe cya nyuma cya Samson. Aha, Dawudi rero we avuga iki? Nari nabivuze, niwe yavuze ijambo rikomeye, aramwanga ngo siko bizaba, muba gutegereza Mana, ntawe uzakorwa n'isoni. Ndabwira abari ku masengesho, ndabwira abizera n'abategereje Imana,
bariya bayihanze amaso bategereje kugaruka kwa Yesu batita kubivugwa n'ibihari batarangazwa n'ibigezweho ngo babe barekura umwami wabo abategereje Uwiteka muzasubizwa mu imbaraga abategereje Uwiteka nta soni zizabakora siko bizaba kuba mutegereje nta uzakorwa n'isoni ari ibyorezo Imana izabiturinda ari ibyago izabiturinda ari imperuka nante Kristo izabiturinda dufite Imana ishobora iturarira ku ijoro irahari ntaho yaroye irinda Israeli ntihunikira njisi arahari Imana yanjye arahari kabisa yagiye aramira abandi natwe azaturamira humura ibanganirihe kwibikaho imbaraga bakristu munyumva nimwishakira imbaraga mushake imbaraga zibabesha mushake ni za reserve mushake amavuta ya reserve bitari ibyo muzahura n'ibihe bikomeye ibi byose muri kubona n'ibimenyetso by'imperuka na bado ntiturayinjiramo iracakomera turacaura n'ibirenze ibi ariko bigomba gusanga duhagaze mu mbaraga zima shuti yanjye wirangara wibivamo wikwicara ngo ubwo guterana kudahari ngo use n'uwabivuyemo imbaraga z'ubusatani nicyo zihaye ziga ibyorezo hari igihe biza satani hari umubare ashaka ubu antikristo ari gushaka umubare n'ibitambo n'amaraso y'abagomba guhitana muri ibi byorezo aha imana nayo muri ibi byorezo nayo iri guprofita kubwiriza abantu ngo irebe ko yabona umubare ushitse w'abakira agakiza ubu bombi bari gupiganwa satani ari kureba ngo arebe umubare yakwica kandi wabapfa batizeye abapfa bizeye bo ntiyonabica kuko yazi ngo urapfa wizeye ahubwo yakurekera ico kuko abazi ngo nanone ntakuronka uraja mu bwami bw'Imana ico pe nta mpamvu yatuma kwica ariko yazi ngo aragukubiranya kwica ugende urumupagani uwarakuganyije uwaragutwaye gehinuma irungutse ubu rero bombi barahanganye umwe arashaka umubare w'ibitambo antikristo ari gutanga ibitambo n'abafarumasu n'abasatanist murabizi aba eliminate ibyo bikoreramo cyane kugira ngo bagerageze gushaka ibitambo by'amaraso yahabwa Lucifer natwe abasenga nimuhagarare ku mbaraga dukingira abana b'Imana twange ko bene wacu bicwa n'ibyorezo n'ibindi byose bene okay nuzapfa aba nubwo napfa ariko nzi gusa ngo ndajya mu bwami bw'Imana satani ntaba yambonye ntaba yandonse kuko icyo yanga nabapfa bizera ahubwo yabarekeraho dufite Imana ishobora byose Bibiliya yavuze ngo abategereza Uwiteka bazasubizwa mu imbaraga nsha bazatumbagira mu birere nk'ibisiga baziruka be kunanirwa aho abandi bagiye kunanirwa niho tuzanyura mu mbaraga nsoje mbabwireka inshuti zanjye dufite ibanga twabikijwe nimuhagarare mu byanditswe byera Yesu yaravuze ngo nimuguma muri njye amagambo yanjye akaguma muri mwe musaba icyo mushaka cyose muzagihabwa wisenga udafite ijambo wibitseho kandi wiba mwija wiba wisoma ijambo nk'ikinyamakuru soma Bibiliya ibyanditswe byera nk'ibiryo urya bya buri munsi nurangiza usengere ku byanditswe byera Imana izabarinda ibarindane n'abanyu iturindane n'igihe gucacu Bibiliya iravuga ngo abantu banjye nibicisha bugufi ingeso zabo mbi bakarishaka mu maso yanjye bagasenga nzumva ndi mwinjuru mbakirize igihugu cyabo mbakize ibyaha mbakirize n'igihugu ngiye gusengera abera bose bankurikira aha hantu bankurikira kuri televiziyo Imana nkorera Imana senga nimba ubu butumwa bubashe kukugeraho ndasaba ikintu kimwe uve ku ciciro wariho cumwuka zamukuje ku kindi nimba wari usinziriye urabyuka nimba wari wicaye urahaguruka nimba wari uhagaze urasigana nimba wirukaga n'amaguru ururira ifarasi abari ku mafarasi nimuzamuke tuje kumababa y'ukuma tubashe gusatira ibirere aho tutabasha guhungabanywa n'icyo cyose turaba dusize ibindi byose tuje muri dimaso ya nyuma n'Imana dushakamo imperuka twayinjemo ni mwambara imbaraga za nyuma zikirenga mana mu izina rya Yesu sabiye abankurikira bose ku migabane yose y'isi
imbaraga z'Imana zitwikira abana b'Imana aho basengera ubongera imbaraga. Marayika waje kongera Yesu imbaraga, ndamukeneye naza nyongera imbaraga. Marayika wagiye kugaburira Eliya ashonje yisabira gupfa, uwo marayika ndamusabye naze ampe imbaraga azihenabera bose. Oh, imbaraga z'Imana zasanze Samsoni ilehe, ugafukuririba amazi akaboneka. Fukuririba uhembura abantu bawe muri iki gihe. Imbaraga zabanye na Dawudi akavuga ngo siko bizaba kuba mutegereza, nizize zimanuke ku bana b'Imana. Duhe imbaraga zo gutegereza twihanganye, dutegereze ku masengesho no mu byanditswe byera. Imperuka tuzayinyuramo turi amahoro, tuzabaho neza, ibihugu byacu zabirinda kandi ubihe gutera imbere. Mana nsabi y'u Rwanda, uhagarika iki cyorezo muri iki gihugu mu izina rya Yesu. Nuzafatwa na cyo wese muri iki gihugu, ntihagire numwe ubarinde. Wimane wange ntiwemere ko hari uwicwa n'iki cyorezo mu izina rya Yesu. Turabyanze nk'abana b'Imana. Umuntu wese azicwe n'urupfu rwe igihe cye kigeze, ariko ibyorezo bitunguranye n'ibindi bivangavanze ubiturinde mu izina rya Yesu. Tanga imbaraga mu bera bose, ukuboko kwawe kwiza kudushigikire. Urakoze kuduhisha ibihe bibi, ukabiduhisha bikazatubura kandi duhari kubera dushinganishije umuntu rwa Yesu Kristo. Isengesho ya nyuma nasengera bera bose, abakristo aho bari kwisi, amaraso yabonetse igosheni muri karitiye zari zituyemo abana b'Imana, abanyagiputa bakicwa n'inkota y'umurimbuzi, ariko abana b'Imana ukabarinda, ukabakinjisha, ukabahisha. Ndasenze ngo uhisha bera bose aho bari, ingota y'urimbura izababure, amago yabo yose agaragareho ikimenyetso cy'amaraso ya Yesu bitume urimbura atabasha kwinjira mugiga yihuse n'ibyorezo bitabasha kubatumbera aho bari. Urakoze kuza unyumva, ubikoreye ubuntu bwawe, nanjye nzagukorera igihe cyose nsigaje kubaho mvuga ineza yawe mu isi. Mu izina rya Yesu tubisenze. Amen. Amen. Imana y'amahoro ibarinde. Mukomeze gukurikira izi televiziyo, himbaza n'izindi, kugira ngo zibashe kubahembura muri ibi bihe. Duteranira aha ngaha, aya ni amateraniro yabera. Imana ibagirire neza. Amen.